Nongeye kubasuhuza mwese abakomeje kudutega amatwi mbahaye ikase mu kiganiro cyacu muri aka kanya. Hari bamwe mu bagabo badakozwa ibyo kwambara agakingirizo iyo bari mu gikorwa cyo gukora urukundo rwo mu mashuka, bakitwaza ko bitaryoshya iki gikorwa nk'uko ubuhamya bwatanzwe n'indangamirwa. Indangamirwa ni izina ryahawe abantu bakora uburaya. Izi ndangamirwa zabitangaje nizo mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo. Ibi aba bakobwa bavuze mu nama yahuje abakora uburaya, abagabo baryamana na bagenzi babo, ndetse n'umuryango nyarwanda ufasha abahuye n'ikibazo cyo kwandura virusi itera sida. Mu buhamya aba bakobwa basanzwe bakora uburaya batanze, bavuga ko babangamiwe na bamwe mu bagabo badakoresha agakingirizo bagashyira imbere inyungu y'amafaranga, babasaba kugakoresha bakavuga ko ukambaye adashimisha umubiri nk'uko bisanzwe mu gihe cyo gukora urukundo rwo mu mashuka cyangwa se imibonano mpuzabitsina. Umwe mu bakobwa bacuruza atangaza ko hari ibiganiro babanza gukorana n'umukiriya ushaka gukorana nawe urukundo rwo mu mashuka. Hanga akavuga ko amusobanurira ibyiza byo gukoresha agakingirizo mu gihe bari muri iki gikorwa, ndetse n'ingaruka bigira ku batagakoresheje kugira ngo amahitamo afata abe ashingiye ku byo baganiriye. Uyu mukobwa akaba avuga yuko hari ababyumva bakagakoresha, abandi bakanga bakavuga ko babaha ikiguzi cy'amafaranga menshi. Uyu mukobwa akaba yakomeje avuga ko hari ubwo batumvikana n'uwanze gukoresha agakingirizo bagatandukana kubera iyo mpamvu. Ati hari umugabo uza ntashake gukoresha agakingirizo, iyo utarebye kure uhakura ubwandu cyangwa ukabwongerera umukiriya usanzwe abufite byose bisaba gushishoza. Uyu mukobwa kandi yavuze ko aba badakoresha agakingirizo baba bashaka kwanduza uwo bagiye gukorana urukundo rwo mu mashuka. Ku rundi ruhande, Bizimana Jean-Marie Vianney, uyu nguyu akaba asanzwe ari umukozi w'umuryango nyarwanda ufasha abafite virusi itera sida, avuga ko abakora urukundo rwo mu mashuka batikingiye bisa no kwiyahura. Anga Bizimana Jean-Marie Vianney akomeza asobanura ko ababikora bashobora guhuriramo na virusi itera sida cyangwa izindi ndwara zandurira mu gukora imibonano mpuzabitsina. Bizimana Jean-Marie Vianney akaba agira ati, ndagira inama abishora mu mibonano mpuzabitsina idakingiye kubireka kuko abananiwe kwifata bagomba gukoresha agakingirizo. Uyu muryango nyarwanda ufasha abahuye n'ikibazo cyo kwandura virusi itera sida, uyobowe na Bizimana Jean-Marie Vianney, uvuga ko hejuru ya 35% by'abakora uburaya mu Rwanda bafite virusi itera sida. Gusa guverinoma y'u Rwanda yamaze kurenza zimwe mu ntego ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe kurwanya sida ryihaye zo kugeza serivisi z'ubuvuzi ku bafite virusi itera sida mu mwaka w'2020. Ndabashimiye cyane mwakoze kudutega amatwi, mukomeze mubane natwe mu biganiro byacu.